Man, boga, yewe shisha. Fresh, man. Birukana cya gihe. Ntabyiyoreka, ibintu byanze, man, kuva kiriya gihe. Yego se. Ibintu biba byayagaye, man. Ah, ntabwo byayagaye. Noneho akamubwira. Hey. Uzira izuba, akazi, ibintu byarapanitse. Waya se utambwira. Nta n'ifege, man, nyiheruka, man. Urenze ko ni fege warivuye hose. Twarivaho ukagenda gute, man? Ntabwo uzi ko izuba riba rimeze nabi, man. Shashume nanjye ariko tu happy. Sinjya kukubeshya tu, noneho nsigaye mbura nayo kwiyogoshesha. Reka no nkukubite story. Ah. Nsigaye ntereka icyana, brother. Noneho Cya cyana cyankuye ku bintu byose. Kamubwire, njye nabura ifege, sinabura icyaha. Ura nawe ariko wasanga wowe ujya muri do banda akabujya. Nawe mfite icyana noneho kimeze fresh. Eh, wakwereka icyo mfite, bro. Ugatani kakanika gusa, man. Eh, nta makuru ufite. Njye ndi kuvuga ngo mfite icyaha cyambujije. Nzigira gute muri iyo karitsiye? Nzaye kubwira shaja amenye kubwira ko mbizi. Abanywa Ni ukuvuga mu ikaritsiye zina. Abanywa y'amatabi ndabazi shamboga. Gusa navuye Ariko muri n'ubu genge ariko. twanamusangira nabi. Aya shasha shasha. Utazambabaza tu. Nakubabaza ariko ntabwo mbese, man, n'ubundi nta cyiza cy'ibikobwa, ariko gusa icyo cyana cyo ntabwo naheza, ntabwo naheza. Aya sha bro. Kamubwire. Ubizi twasangiye byinshi ariko ku cyana cyawe. Oya. None icyo cyana nabonye kivuka heza cyaza kinkangura ifege, man, kuko hari igihe nyine biba byanze tu bati se baby. Ariko ko ntari kugushyira amakenga. Ariko wasanga akamubwira. icyana cyanjye ni iki. Njyewe muri izi karitsiye, kereka n'uwatari muri iyi karitsiye, ngifite icyana cyiza gituye ahantu heza, ntabwo kijya kinkonsa amakenga. Wenda zikaduha. Cyana natereta ndabizi ntabwo ari icyo wenda. Ariko urambona ute, bro? Ubu si sigaye meze neza se? Ameze neza, ariko Uri njyewe gutwika. urabizi njyewe muri mu bicu kote kanjye none nta kintu wazongera. Ariko ntari bimana shaweho sisha. Oya, buretse ntabwo se mbona gutwika se sha. Eh, sha nari ngukumbuye we. Sha nawe nari ngukumbuye. Yego. Ewe sha mana we. Maze urakeye. Cyane se. Si ibishoro byanjye. Yego. Ayanjye arimo. Aya. Cyangwa no kubera urukundo mba ngufitiye. Cyane cyane. Ariko Imana mbona ari keza pe. Cyane. Nanjye nshimira Imana rero yakumpuje nawe. Se ngiye ko ndagiye nyine. Hmm? Ngiye ko ndagiye. Oh, ni uko bitakunda ngo useture umutima urebe. Okay. Neza se. Cyane fresh. Ese wambwiye Basi. ko nkunda jyenyine, bébé? Hmm? Wambwiye ko nkunda jyenyine. Cyane yo nkunda wenyine. Yego. Ah, ku mwana. Noneho ntabwo uzi noneho iyo nguyemo. Hmm? Ntabwo uzi iyo nguyemo. Hmm. Ewe, numva utuntu. Mba numva utuntu muri gihe ntazi. Nk'uduki bwo. Hmm? Nk'uduki. Se natwitegetse. Nuko. Ese ninde wagutoje kwambara aka kagofero gutya, mwana? Hmm? Ari keza. Umuntu wese. Bahite bambaye neza. Bébé n'umushiti wanjye nyine tu. Mwene nakuraburaga cya gihe n'iki. Nawe ni yamusuhuza. umusita niwe ndaburaga se? Eh, Ufite umuntu muraziranye se? Niyo bébé wanjye nyine. Ndabeshya se? Mwe nakubwiraga ubu nawe. Wabinkora, sister? Ibiki? Wabinkora se? Ibiki? Cyangwa ni mushiki wawe? Bébé ni iki? Mushiki wawe se? Ni musaza wawe? Ibishoboka. Ese uyu niwe wavugaga cyangwa ni mushiki wawe? Reka ntabwo bibaho. Njye nawe nakubwira. Ahubwo nari Mbwira, kumva- ese why not mbwira? Bimeze bite? Bwira mwani muri kumwe. Oya, mukuri uyu mujya mu mwanya musanzwe muziranye. Ahubwo muhobera ngo mwumve. Ni mushiki wawe. Mbwira. Uyu ni iki cyawe? Ni chéri wawe? Bébé ko wari wambwiye ko nkunda jyenyine. Ufite noneho basi. Gukundana se biri kuzamo bite, man? Njye niwe chéri Wowe wanjye. murakundana se? Nje ndiki kuri wowe? Nje ndiki kuri wowe? Singiye kuya nsanze mukundana banza nahita ndikura. Ariko ni mushiki wawe. Ahubwo se, man, uramumpa? Mbwira. Iyi nguyu. Uyu ni iki? Vuga vuga numva, ariko uyu ni iki? Nanjye ndabona rero sinzi ibintu byanyu. Vuga. Uyu. Yewe rero ndabona ibintu byanyu sinzi kabisa. Ibiki se? Ibiki? Wowe n'uyu Oya oya murakundana. nsobanurira nawe. Ndabura. Wowe vuga. Murakundana n'uyu nguyu? Uyu iki? Winkora. Vuga. Man. Winkora. Njyewe nk'umuntu w'umukapa. Winkora. Bamubwire njye sibyo? Umusobanuro. Mbwira, uyu ni iki? Fuck you, man. Banikomereze. Ndekura. Ntabwo nari nzi ko ari wowe Reka wabikorera. ngusobanurire, please. Genda. Ndekura ariko. Reka ngusobanurire. Nsobanurire iki? Jewe urayifata ukankundirana na ziriya mbobo mba ndi kubona kuriya. Chéri, Uzi ko wanyimye agaciro, ntabwo mwana. iri imbobo chéri, ntabwo iri imbobo. Uratekereza ibintu wagiye urambuza Ariko ibiki na biki. ndagukunda. Ndaje mbisubireho n'ubundi. Gute wabinkora? Gute wabinkora bino bintu? Gute wabinkora ntabyashira? Ah, ndekura ariko nakubwiye ngo ntikomeze. Ndagusobanurira. Ndebera wallahi, ndebera man, nigga y'ubupfu man, man. Baby zo yacu se sha, man, baby yacu man, kiri kuzaganira. Ndagusobanurira, please. Uyu musobanurira iki se man? Man, mureke man. Ndagusobanurira. Reka mu bushiti man. Noneho ngewe binjiye. Man, mureke man, birarangira. Yeah, uriya ni chéri wanjye. Oya nishe ngo Chéri wanjye. Basi oya. Byashira bishobora guhinduka iki? Twabaye ikizwi na Ni chéri wawe. Mumare mu mwuka se. Mumare mu mwuka. Please. Gendere basi mwana, utaguduhana. Reka ngusobanurire basi. Bro, ako se uracyari gushakisha ushakisha iki mwana? Icyo Ndabona njye urashaka. nashwanye n'umugore wanjye man, ukabwira wowe. Mva mwana, mwebwe mubyihoreye mwana. Urashaka kubwigira mu Muvandimwe, Nkubwire n'umushinga mfite nawukumariraho. Bro, Umva, nahita nkukuramo ingoto jyewe. utarwana. Mutazangana amahafe sha. Oya sima. We, ma. We. Nabakuramo iyo kosa. Witonde. Witonde. Akagenda mwana. Aza kuzana ibyanze kazi. Imbwa nazayikuramo ingoto we. Ubundi kwanza ubundi reka mbanze nkubwire. Hari igihe Batasiyo kuriya mukobwa. Reka nkubwire mwana, hari igihe Mwana, hari sha. Zagaruka sha. Ndani cyana ko Asiyo mani, bite se tumbona urahoze? None se ko utangiye kumfata amashinga ubundi we? Wowe se bibaye utambaje amakuru mani? Kandi ngiye ngo hari icyaha. Niyo mpamvu waza unamfata gutya se? Oya mani. Umva icyo nkubwira nyine, hagarara hariya nkuganize kanya kube kukuzanira. Ubona wirakaje rero kundusha, kandi icyana cyanjye nta kiguhana Nyine nzagiye kiriya wari wavuze ko ari Nakubise icyaha. agafaringiye. Genda sha, yaba ari icyana se iyo uza kureba abandi bajama bakigana. None se ko ndabirakaje? None ko numva mvuga ngo ni icyawe se? Eh? Uvuga ngo ni icyawe. Kiriya cyana ni icyawe. Sha, shashunu yanjye. Ntabwo Noneho wumva ibibaye. ngo nta kiguharengera. Reka se mbikubwire, kazi ujye ugabanya ibintu by'amagambo menshi wakina. Undi twahoze turi genge, sinzi impamvu ahubwo biriya bintu biba binabaye kuri. Uzi cya gikorwa mani wavuga kuri? Yeah. Ubundi ujya kuvuga batarabona bro. Kiriya cyana ni icyawe. Ujya kuvuga batarabona. Ibindi byose. Ni icyawe koko. Mbaza ibibaye kazi. Bigenza bite Bari se ko banyishe. ndawarakaye? Bari banyishe. Gute se? Bavuna amaheto babiri none ubu bimbobo wallahi none ubu ntabwo wamenya. Bagitsinze se? Wiki. Njye ntabwo ndavuga ati Ahubwo nasanze ahubwo ngo ari aba ngo ari umushiri wabo. Bibaho se mwana. Kiri mu hari icyana nacyo kikunanira se? Yego sha, Ntabwo niyo makuru ufite. Byakunda. Nturatinda kugeraho ngo bimaze. We nturatinda nyine kugeraho bimaze. Hari igihe nawe uraza wimwiza imoso mani. Urumva, hari igihe nawe uraza wimwiza. Ndagura neza mani, ngiye rufite mani utongera. We ntabwo ubizi ibintu ibyo ari Cyana byo. barakikwatse, ngiye mu hari icyana. Sha byihore, nawe uraza kubyimenyera tu. Ntabwo. Ndagenda genda, reka nisigare genda nawe. Mubaze. Iki se? Twasubira nawe rero. Oya, igendere nawe, umva se. Uri umuntu w'iniga. We ntabwo uzi ibimbayeho, niyo mpamvu uruvuga ngo dusubirane. Aho Nawe kujya genda, kiriya oya genda, nawe uraza kumbwira. Aya mwana, umva se. Genda mwana. Mva mwana. Genda wallahi. Nawe uraza kumbwira. Kandi mwana ushatse wagukora. Bari bampaye nyoko. Agaswengenge njye ntabwo nahara tu. Nk'umuntu warakaye ntabwo nahara. Tuziranye. Mbese urambwa narabuze njye nsenye nawe. Nsenye nawe usenye mbwira. Rwose nzihe basi. Ariko bimeze neza. Meze neza. Sha nyine kamugeze. Umaze iminsi ugenda utambuka. Sha shuri ndakwikundira. Nukumva. Nyine nkubona gutya mbese iyi face ni ubwa mbere ibaye. Ni ubwa mbere ngewe nkubona. Biri serious ku buryo cyose nta n'akantu wigeze urabona kuri njyewe. Basi reka njye nitwa Beka, basi reba. Tarisi. Alice. Thank you. Ni ibisanzwe. Nyine ibyo nakora amakuru, ariko nyine numvaga ngomba kongera gusubira mu rukundo. Sura mu rukundo, ubundi uri gutekereza. Ariko mwanze kumbwira gutya. Mara bebe cyane. Ase wanyumvishe se kibuze? Basi wanyumvishe. Mwana sha hano mugani. Mwaka umuntu arawubyuka mbese nk'uriya ncitse gute? Mwese navuga gute? Bebe, ni igisupastina buriya bugitura n'ubugegera n'iki, ntabwo mba mushaka nabwo maso ubona ko ndi urasita simani ku mutima n'iki utavuga capeti mwana murabure mwana. Nkuvugiramo mwana, wajya ubanza ukavuga. Minisitiri genge mwirigara n'iki? Amenye ko icyana cyanjye. Nambeba yadusumbana icyana nk'iki ngiki mwana, ushaka kutuzagara tuzamushyira daho. Kuko yazanye ibintu byo kugenda, ashaka kugenda azana ibintu nk'ibyo byazaga. Dore yanaguyemo yangwiriyemo n'iki n'iki, urumva nta mukaritasi umwe wemerewe kukuzaho intoki. Reka uwo muginga nubwo uri mwirigara mari. Ndakuyoboye, reka mane karana n'iki. Unyubaye n'uwawe wenyine. Ahubwo wowe nitubona undi mube arahita aba wowe nitumuhuguza umujama. Ntukampereze shazi ibyo Gusangira ingano mu bite byawe. Aho ugigira urabizi.